None se guko bifatiye icyuma ku muhogo basa n'abantu bishyize ku cyuma kigomba kurangiza imitwe yabo igashyirwa ku butaka bifatiye isongo kunda kwatakaye 2023 ngo n'urupfu rukomeye cyane bihamagariye wili ngoma ati baraje batubone bacanye umuriro none tujye kubotesha rero ku mbaraga ifarde ise mu kanamba cyangwa zigeze mu kaga gakomeye intambara igomba kubahitana nibo bayitangirije n'igomba kubahitana bagomba kusanga babaye nka cyagisiga cy'urwarorero kimenye nda manzi biganiro by'amahoro gutyo ngo bayikozeho ngo ibyabo bigiye kurangirana nuko bariyemeje guhangana na 2023 nibaye 2023 ibyivuze bikomejeho cyangwa se bihagazeho benshi bakomeje kugenda bikimangwa uruzwi fardese nyuma y'uko 2023 yatatse nayo irimo gushinjwa kwiba abaturage bikomeje gufata indi ntera mu buryo bukomeye abaturage bibwa bajyana hahe mugiye kandi ikibazo giye gukomera cyane muri Republika ya Demokarasi ya Kongo abenshi batangiye kugira ubwoba ko gishobora kwagukira mu bihugu bitandukanye by'imikarere k'ibiyaga bigari Uganda u Rwanda n'u Burundi ni ibihugu bitonye Republika ya Demokarasi ya Kongo bya bugufi ariko kandi ntango rutayibagirwa niri muri kino kibazo mu buryo umwe cyangwa se bundaje turirebera hamwe muri aka kanya ni Rwanda TV wahageze ikaze tubana umunsi ku wundi bite nuko akoze subscribe maze tubana patana rugi inshuti magara urakoze cyane kuduhitamo twinjiye cyane mu by'amakuru ifardese muri Republika ya Demokarasi ya Kongo yakomeje kugenda ivuga yuko itewe impungenge n'ikibazo gikomeye cyane cy'abanyamahanga biyemeje gushotora igihugu cya Republika ya Demokarasi ya Kongo ndetse kisakidewe yemeje yuko ngusugiye bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo bwibasiwe n'abanyamahanga bitwikira umutwe wa 2023 abangaba mbashaka kuri icyo bita balkanization kubwo ibyo ariko ngo nago bizaba kwa mahoro uko bizamira koze hazakomeza ko guhangana n'umwanzi gica 2023 bagomba kuyatsa umuriro bakoze imyiteguro ikomeye cyane nyuma yo gusubika mirwano bisabwe na East African Community Regional Forces ingabo za yasizweje mu rasi azuba bwa Kongo zikajya ku rukuta gatima impande zombi nyamari zingabo nago zikivugwa ahubwo igihugu cy'u Burundi wahise naho cyagiye gufatanya n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ibanga rikomeye maze igice cya mushaki ingabo za IFARDC kongera kikaza cyuzuramo ingabo z'u Burundi nazo zikaba ziteguye guhangana na 2023 ingabo za yasengwa ku rundi ruhande Kongo izishinja kuba zaratangiye gufasha 2023 kubaka ibirindiro mu bice bitandukanye no kongera kubyigarurira uburyo ngo na 2023 niyo mu ibanga rikomeye iri mu myiteguro y'intambara ndetse ngo 2023 ubwo niyo yateguye intambara ku buryo bukomeye kugira ngo ihangane na FARDC bitewe n'uburyo rimaze kubonanga igwijije ibikoresho ibyo leta ya Kongo ivuga ko bavanye mu Rwanda witwa James Bemba ni minisitiri w'ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigeze gutangaza ko ibikoresho bituruka mu Rwanda binyuzwa cyanzu na runyoni bikegeza muri 2023 2023 imaze kumva ko imaze kubyimba imaze kubona ibikoresho isitegura uburyo yatangiza ibitero byeruye kuri FARDC maze ikagenda ibisunikira kuri FARDC mu itangazamakuru none mpuzamahanga ubyumvikane ko ari FARDC mu myiteguro y'intambara nyamara ngo ari 2023 gato ariko kandi nanone FARDC nayo yari mu myiteguro ikomeye cyane nk'uko byagiye bigaragara imyitozo agisekera akorwaga hirya no hino abanyamahanga baza gutoza ingabo za FARDC kimwe no kwifatanya imitwe y'inyeshyamba nka FDLR nyatura n'indi mitwe yose yibumbiye hamwe maze gabwaga zina ka wazalendo renationaliste abakunda igihugu bagabwa ikoresho by'intambara ubwo ibyo bakomeje kugenda bashotora 2023 ngo bayiboragize ikomeze kugenda ihura n'ibibazo bikomeye cyane byo guterwa ngo ye kwitegura neza urugamba mu gihe FARDC yari ituje buri mu myiteguro ikomeye cyane y'urugamba igihe cyo kwitegura rero cyararangiye 2023 bayihaye igihe cyo kuba yavuye mu mirwano yasubije mu kigo cy'abasegi mu kigo bayigeneye cya Rubangabo 2023 irabyanga kubwo ibyo rero ngo inzira imwe rukumbi yari isigaye ni intambara bityo rero kwarukwatsa umuriro maze ubundi atwikwa nabo bagashya abemera kugirwa imbohe bagafatwa bagashyirwa mu nzu z'imbohe yabasaba bemera gusubizwa mu buzima busanzwe bakagenda twinjiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yitwa kanizi munyarugerero uyu muvugizi wa 2023 mu bya politiki yatangaje ko FARDC leta ya Kongo yanze kubagirana ibiganiro igahitamo gucana umuriro bityo ko bagiye kubotesha kugeza bicuje icyo babikoreye bazaho begereza cyane ubushyuhe bubotse
Ibi umuvugizi wa 23 yabivuze nyuma yuko ingabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo zitangije imirwano kuri uyu mutwe. Imirwano yabaye ku mugoroba wo ku wa mbere ukwakira, nyuma yuko inyeshyamba za Nyatura zigaragaye ziri mu myitozo nkuko zabisabwe nyine, ndetse hadaciye amasaha atatu bagahita batangiza urugamba. Uyu muvugizi yagaragaje ko Leta ya Kongo itigeze yifuza kubahiriza imyanzuro ya Rwanda, kuko ibyo 23 yasabwaga byose yo ngo yarabikoze, nyamara Leta ya Kongo ikaba itarigeze ikora ikintu na kimwe. Uvugize mu bya gisirikari cyangwa se mu bya politike, ariko kandi na majoro uri ingoma mu bya gisirikari yigeze gusa nk'ubikomozaho. Uyu muvugizi mu bya politike Kanyuka yatangaje ko Leta ya Kongo itigeze yifuza kubahiriza imyanzuro ya Rwanda. Umuvugizi kandi yagarutse ku matangazo akunze gutambutswa n'umuvugizi wa guverinoma y'Intara akivuma Amajyaruguru, avuga ko izi nyeshyamba ari umutwe w'iterabwoba w'u Rwanda, n'uwasubiza avuga ko ntagiye na kimwe batababeshyira kuko baherereye baherekera babashyira. Umuvugizi yavuze ko yunga murya mugenzi majoro y'ingoma uvuze ko abifuje kuza kubasura bazabakira kandi bakabazimanira, ati bareke baze utazapfa azasara kuko twariteguye. Ngo warabiteguye cyane. Ibi byo gupfa no gusara byavuzwe na wiri ingoma. Umuvugizi wa gisirikare T23 uri ingoma atangaje ko abitegura kubagaba ibitero uwo ari we wese wiyemeje kuza ku rugamba yifatanyije FARDC ko yazaza yasezeye kubi wabo, kuko umuriro uyu mutwe 23 zabacanaho utazahitana azasigara ari umusazi. Ibi yabitangaje ubwo yaganiraga n'umunyamakuru w'ikinyamakuru cyitwa Rwanda Tribune, akamubaza uko bahagaze mu gihingabo za Leta hamwe n'abafatanije batangira urugamba, ndetse ku munsi wabanje bagabwaho igitero asubiza amagambo akurikira: bareke baze ariko basige baraze kuko batazasubirayo, bariya ni ibitambo bya FARDC, gutazapfa azahinduka umusazi. Uyu muvugizi yavuze ibi agamije kugaragaza ko biteguye bihagije kandi ko umuriro bagiye kubacanaho utabaza basiga amahoro. Nubwo umuvugizi yavugaga ibi ariko FARDC nayo nicaye ubusa kuko bakoze iyo bwabaga bakagura intwaro zitandukanye, ndetse bakaniyambaza abacancuru batandukanye harimo n'imitwe itandukanye y'inyeshyamba ikora muri Rwanda ya Kongo. Rwanda yongeye kubura nyuma y'igihe kirekire, ariko kandi none ikaba igiye gutangirana cyangwa se iratangiranye imbaraga, igiye no gukomeza imbaraga zidasanzwe ku buryo ngo iyi ntambara ari intambara izandikwa mu bitabo mu mateka buri wese azayiga. Ubu ni intambara izafite igisobanuro gikomeye cyane, uzayitsinda zitwa intwari, uzayitsinda zitwa umuntu uzi kurwana wakoze imyiteguro myiza. None se ni ya 2023 nibyo benshi bategereje FARDC ko irimo gushinjwa icyaha gikomeye cyo kwiba abaturage. M23 nubwo yo ivuga ko izahangana na FARDC igica munsi cyo kwa kabiri kwa 2023 ingabo za Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zo muri batayowe na Colonel Yakembe basahuye abaturage bo mu gace ka Lundu. Amakuru avuga ko izi ngabo zo muri batayo ya Colonel Yakembe biri uko bakora icyo gikorwa igayitse cyo kwiba abaturage babanje kurasa amasasu menshi nk'uko n'ubundi babikoze mu gihe cya nijoro cyo kwita cya mbere kwa 2023 rishyira ku wa mbere ubwo barasaga mu ijoro baje kwica barashe umusore w'umunyamurenge witwa Nduwayo. Ingabo za FARDC zibye mu bice bitandukanye birimo Buhimba, Ubigori, Badindizi, Ruiko ndetse no kwa Mangata. Ibyo bice bibyemo ibisaswa byo mu nzu, amatungo magufi n'imyenda ndetse n'amafaranga. Uduce twose bibyemo nitwa abanyamurenge wo muri Rundu n'ibirometero bike ujya mu mujyi wa komine Minembwe. Ingabo za Leta ya Kongo si ubwa mbere zishinjwe kwiba abaturage kuko ari akamenyero basanganywe ngo kuko iyo urugamba rubananiye bajya kwiyibira. Nyamara kandi benshi bibwiraga ko mu byo bibye harimo n'abantu basahuye cyangwa se bashimuse, icyakora ntabwo bivugwa ubwo ngo bibye ibikoresho byo mu nzu kujya bajye kubikoresha kuyirira ndetse n'ibindi. FARDC ngo idashobora kurinda umutekano abaturage ngo ntishobora kuzangana na 23 ngo babikunde bitewe n'uko urugamba 23 ngo zabishyigikiwemo. Nyamara ngabibwira gutyo nabo bameze nk'abakora mu rwaha maze ubundi bagakira igita mu kwaha kwabo bagaseka. M23 ni umwanzi w'abaturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ni nka virusi mu mubiri cyangwa se ikimungu mvuze kanseri. Ndagushimiye cyane ko tugiranye kuri uyu musozo, inamwe duhanga iminsi iri imbere amaso azatubwira byinshi. Jalongo.